Matayo 5:13 tugeze ku 14. Turi kumwe. Muri umunyu w'iki w'isi. Mbese umunyu nukayuka uzaruryoshwa n'iki? Icya kabiri, ntacyo bukimaze keretse kujugunywa hanze abantu bakawukandagira. 14, muri umucyo w'isi. Umudugudu wubatswe ku mpinga y'umusozi ntubasha kwihisha. Ntabakongeza itabaza ku 15 ngo baritwikirize intonga, ahubwo barishyira ku gitereko cyaryo rikamurikira bari mu nzu bose. Abari ku mucyo wanyu ubonekera imbere y'abantu. 16, kugira ngo babone imirimo yanyu myiza bahere ko bahimbaze so wahehe wo mu ijuru. Amen. Ijambo rya mbere, umusore uzahindura isi azaba afite umucyo muri we. Vuga ngo umucyo. Umucyo ni ikintu gituma ahari umwijima habasha kugaragara hakaboneka. Umucyo ni ikintu gituma umuntu adashobora gusitara kuko areba ibiri imbere ye. Umucyo ni ikintu gikenerwa kuri buri muntu wese uhumeka. Ariko kandi hari undi mucyo, umucyo mu bitekerezo, enlightenment, cyangwa se la lumière interne. Uwo mucyo w'imbere uguhesha icyo twita understanding, ubwenge, ugasobanukirwa ibintu kuko wamurikiwe, kuko ufite kureba kure. Iyo umuntu afite umucyo muri we, witegereza mu muntu ukamenya ko uwo muntu ari threat ku buzima bwawe, ari ikibazo ku buzima bwawe, cyangwa uwo muntu ari igisubizo ku buzima bwawe. Iyo ufite umucyo muri wowe, ureba ibikorwa abantu barimo bakora ukabibonamo ubugome cyangwa ukabibonamo umugisha. Iyo ufite umucyo muri wowe, ugira capacity, imbaraga zo kudiserna ikibi n'icyiza. Iyo ufite muri wowe umucyo, ufite sécurité ihagije kugira ngo tubashe kuba umucyo. Nuko tugomba kugira nyir'umucyo. Mbere y'ibintu byose mu itangiriro igice cya mbere, Imana iravuga ngo habeho iki? Umucyo. Let the light be. Que la lumière soit. Et la lumière fut. Ngo reka umucyo ube, hanyuma umucyo uraba. Bivuze iki rero? Imana kugira ngo ibashe gukorera ku isi ikorana n'umucyo. Imana irategeka ngo ni habe umucyo. Iyo uri umusore ufite umucyo muri wowe, Imana ikorana nawe. Amen. Aho ni mu itangiriro igice cya mbere ku murongo wa mbere n'uwa kabiri n'uwa gatatu ngo ni habe umucyo. Iyo ufite iyo lumière muri wowe, nta kabuza uhinduka igisubizo cya benshi, uhinduka igisubizo cy'abantu benshi. Uwo mucyo rero ntushobora kuhisha. Uyu mwanya iyi nzu ije mu mwijima, muri twebwe hakagira umuntu ufite kabuji gatoya. Karya kabuji kirukana umwijima tukabasha kubona aho ari, bigatuma abantu babasha gusohoka batagwa kuri aya maspeaker, batagwa ku mabuye, kuko hari ufite akabuji muri twebwe. Twese tugenda tumugana aho ari kuko afite umucyo. Nugira umucyo muri wowe, abantu bazakugana. Influence dusabwa ni iyihe? Si ibintu birebire, si ukwiga amashuri menshi, si ukubinyoza n'imvugo, ni ukugira lumière muri twebwe. Iyo ufite iyo lumière ugira igikundiro. Iyo ufite uwo mucyo muri wowe, abantu baragukenera. Iyo ufite umucyo muri wowe, abantu baragushaka. Iyo ufite uwo mucyo muri wowe, uringira akamaro. Ahari umucyo niho banika ibintu. N'inkoko za pondeze ziterera mu mucyo, mwari mubizi. Amen. Niba mushaka ko tubyara, twororoka, tugwiza, hakenewe umucyo. Vuga ngo umucyo. Yesu aravuga ngo rero ngo muri umucyo w'isi. Ese koko turi umucyo? Birashoboka ko Bibiliya yatubwiye ngo nta wafata intonga cyangwa se igitebo ngo agitwikirize umucyo. Iyo gitwikiriye umucyo, ryatabaza ntiribasha kumurikira abantu. Hari abasore benshi rero irari ry'isi ryatwikiriye umucyo muri bo. Kubeshya kwatwikiriye wa mucyo muri bo. Gusambana kwatwikiriye wa mucyo muri bo. Kurwana kwatwikiriye wa mucyo muri bo. Ishari ryatwikiriye wa mucyo muri bo.
ubusongarere bwatwikiriye wa mucyo muri bo. Kuvuga nabi byatwikiriye wa mucyo muri bo. Gusenyana no kugambanirana byatwikiriye umucyo muri bo. Ndagira ngo uyu mugoroba dukureho iyo ntonga, hanyuma umucyo wacu murike. Amen. Dukureho iyo ntonga itwikiriye umucyo wacu kugira ngo umucyo wacu murike. Vuga ngo amen. Ni wowe uzi ikikugora cyane. Hari igihe Imana ijya kukugeza ahantu ariko ikagusanga uri mu burakari bwinshi, wafashe n'iri cupa warimenaguye. Icyo gihe Imana igasubizayo imigisha yawe. Cyangwa ikagusanga uri mu tuntu tudahesheje Imana icyubahiro, uri kuri interinete urareba amafoto adakwiriye, urareba amapornography, uri mu bintu bya masturbation, uri mu bintu bidahesha Imana icyubahiro, kandi wakagombye kuba umucyo waho hantu, bigatuma Imana itakikwizera ngo yongere ikorane nawe. Ariko umuntu wese ufite umucyo muri we influences. Umuntu wese ufite umucyo muri we Imana iramukoresha, kuko Imana ni umucyo kandi ikorana n'umucyo. Amen. Amen. Vuga ngo Imana ni umucyo kandi ikorana n'umucyo. Zaburi ya 36 ku murongo wa 10, abandi za Bibiliya n'umurongo wa 9. Bibiliya iravuga ngo kuko aho uri ariho hari isoko y'ubugingo, mu mucyo wawe niho tubonera umucyo. Amen. Aho Imana iri, aho niho hari isoko y'ubugingo. Rero mu mucyo w'Imana twe niho tugira umucyo. Ndagira ngo mbaye urugero rw'ukwezi n'izuba. Muranyumva? Burya ukwezi n'izuba n'isi, ce sont des planètes, n'ama planète. Murumva planète? Okay. Abatumva planète ni yindi mibumbe na imeze nk'isi. Nubwo tureba hejuru tukabona ukwezi kumeze gutya cyangwa se izuba, ariko n'abari mu kwezi nabo babona isi na iri hejuru imeze gutya. No kuvuga ko nuwundi mubumbe nawo. Ukwezi rero, ukwezi n'isi yuzuye mu mwijima, tifite umucyo. Ariko izuba ririmo umucyo mwinshi kandi riratwika cyane. Rero hari ukuntu bikorana n'ukwezi. Muranyumva? Izuba iyo ryatse ryohereza imirase ku kwezi. Ukwezi kukaamagazina, kukabika ya mirase. Haba mu ijoro ukwezi kugatanga ya mirase y'izuba kwiriwe gufata ku manywa. Niho muvuga ngo ngo ukwezi kwacanye. Hari ukwezi hariya tujye gukina ku kwezi. Kwa kwezi uriya mucyo si wawo, ni umucyo ukwezi kwatiriye izuba. Kuko izuba yiriwe ikubita umucyo hariya, ukwezi kurefleta ya image, gufata ya mirasire, noneho mu ijoro kwa kwezi kuza kwaka. Niko abakristo bameze, niko bafite umucyo. Iyo twegeranye n'Imana kuko ari umucyo, idusukamo umucyo, twajya mu bantu tugashininga. Bibiliya yavuze ngo mu mucyo wawe niho mbonera umucyo. In your light I get light. Dans ta lumière nous avons la lumière. Twebwe Imana turasira mu mucyo, twarangiza wa mucyo tukamurikira abantu. Iyo rero utagiranye umwanya n'Imana, iyo utagira umwanya na Yesu, usenga, ugenda uzima buhoro buhoro muri wowe, ugahinduka umuntu le plus dangereux aho guhinduka umuntu le plus bénéfique. Aho guhinduka umuntu w'agaciro ugahinduka umuntu usenya, kandi nawe utabizi, kuko ibikorwa biba bikurimo ni obscurité, n'umwijima. Iyo ufite rero umwijima ugenda uteza amadega aho uciye hose, we wibwira ngo urakora neza. Ariko iyo ufite umucyo ugenda uteza benediction, utanga umugisha aho uciye hose. Amen. Icya kabiri ni umunyu. Mwari muzi ko inkono y'umunyu itaryoheshwa n'umufuka w'ibiro 50 by'umunyu? N'umunyu ungana gute wo kurushyi? Umunyu wo kurushyi uryohesha inkono ingana n'iyi meza iri aho imbere yanjye. Murabizi? Akunyu gake gusa karyohesha inkono. Ntibisaba ngo ufite byinshi, birasaba gusa ngo ufite umunyu muri wowe, hanyuma usuke mu buzima bw'abandagaye kuri iyi si, bongere baryoherwe, bagire saveur, bamenye ko ubuzima bugira akamaro. Ni henshi uzagenda ukumva abantu bavuga ngo
ngo nta meaning ya life kabisa, ngewe kabisa ubuzima pe kabisa burabishe pe, bitesha wapi nta kigenda. Donc barya abantu bose barababaye muri bo, bakeneye uwabasuka mwakunyu gake kugira ngo nabo baryohe kandi baryoherwe. Amen. Muri umunyu w'isi ugomba kugera muri community ahantu ukaryohesha abantu, ugataha basetse bishimye. Wagera ahantu ukaryohesha abantu barwanaga bakabireka bakabanza ko bakaganira nawe. Wagera ahantu abantu babiri batumvikana wabasuka mwakunyu gato bagahoberana. Ugomba kugira mission yo kuryohesha ubuzima bw'abantu, kuko iyi si yuzuyemo abantu bafite ubuzima bubishe kandi burura. Mbagira kanama gata, nimutahe iri joro muvuge ngo Mana mpindura umunyu, urebe ko buri nkono yose izatekwa kuri iyi si bazagukenera. Nkeretse abarwaye diabete na pression nibo batarya umunyu, ariko abandi twese turya iki? Umunyu. Amen. Mwumve rero, n'umubiri wacu wonyine chimiquement biologiquement urimo umunyu, icyo twita sel minero. Sinzi uko bayita mu Gifaransa, mu Cyongereza ni terme technique, minerals, salt. Iyo ni chimique. Mu Gifaransa bayita sel minero, ndagira ngo nuko bayita nayo. Okay. Salt, mineral salt. Icyakora naringa tanga iko ari ndi terme kuko na terme technique. Na terme technique, sel minero, mineral salt. Abize shimi murabizi, muziko mu mubiri w'umuntu haba mu umunyu. Umubiri wanyu ukeneye umunyu kugira ngo ubashe gukora ibintu byinshi. Kera amafrigo, fridge zitaraza, uzibyo basogokuru bakoraga kugira ngo babashe kubika inyama ntizibore, bazisukagaho umunyu. Iyo umunyu wamaze kugera ku nyama ntishobora kubora. Muranyumva? Iyo umunyu wamaze kugera he mu nyama, ya nyama ishobora kugira n'umwaka itarabora, kuko umunyu ufite imbaraga zo kwica amabakteri, kwica mikrobe zose zituma haba kubora. Ikintu cyose kiboza kirapfa kubera umunyu. Ikindi ni gisebe burya bashizeho umunyu ntabwo kiba infect. Umunyu kugisebe uraryana cyane, ariko iyo ushizeho nta mikrobe, nta tetanus ishobora kugera ku gisebe cyawe, kuko umunyu urafutwika. Nigeze kujya muri Israel muri 98. Ngezeyo tumanuka ahantu niho hasi cyane, le niveau le plus bas ku isi. Iyo ni vale bita ngo ni vale ya hasi cyane muri za munsi ya za Magedo. Aho niho aho mu Karoti hari Sodoma ni Gomora kera. Aho hantu ni hasi cyane cyane, umanutse inzira y'ireko ugiye pfo. Aho hantu tuhageze tuhasanga inyanja igize imyaka nyinshi. Ni ikintu cy'ikiyaya kikiziba kinini cy'amazi kinini cyane, ishobora kuba kingana na Lake Kivu cyangwa se Tanganyika. Ni kinini cyane. Tujya kucyogamo. Naringize imyaka ntoga, ariko umunsi narabishoboye. Ntabwo nigiye koga, narimo mbwira umwana wanjye ejo aranseka bavuga ukuntu bazi koga, nyambabwira ko ntigiye kogera muri piscine, nigiye kongera mu mazi atemba muri rivière. Aratemba araseka cyane kuko adashobora kumva ukuntu nogeraga mu mazi atemba. Bo ni piscine, abana biki gihe bagezweho na piscine. Twebwe yari imigezi yitembera ukirohamo gusa ukagenda ukajyana n'amazi ukagenda. Ubwo rero njya koga, ariko nakubise intambwe nkazingaye noga numva umwuka uruzuye, kuko peruka koga muri 86 koga gutya. Sinongeze kugirirwa amahirwe ngo nye muri piscine. Ubundi twogaga mu mazi maremare, ugashobora kwambuka iriya wikoreye ibintu ku mutwe, ukongera ukagaruka amazi atemba. Twakoraga competition y'amazi amanuka, twe tukoga tuzamuka contre kura umuvumba, tuzamukana tukareba abatsinda abandi. Nari umuhanga rero mu kuzamuka vuba.
mu kuzamuka vuba cyane muri uko koga, uruzi rumanuka rwiruka nawe uruzamukaho. Hari ukuntu nakunjaga amaguru n'amaboko kazamuka ariko nkubitana nani. Hari akantu kakenge nari naragize abandi batari bazi, ukuntu nkunja amaguru tuvye ukaburitereye ugakubitisha amazi gituza ukayazamura. Ibyo ngibyo batazi koga ntimwabyumva. Muri make tumanutse ahantu bita Qumran, turamanuka epfo tugeze kuri iyo nyanja y'amazi, mfata mayo n'abandi twari kumwe twinjiramo turoga. Ngeze ahantu nari mfite akantu k'agasebe gato ku murundi, numva ndariwe, ngiye kusanga ari umunyu. Iyo nyanja bayita Dead Sea cyangwa se Mer Morte, ariko ni inyanja yuzuye umunyu. Mvuye mu mazi sanga kuva mu mutwe kugera hose n'umunyu. Aho iruhande abari amarobine, abantu bavuye mu mazi noneho mwoga mukikuraho wa munyu, mwa muri sale ahantu hose ari umunyu. Ikintu cyantangaje muri iyo nyanja, nta kintu kizima kirimo. Hari nta n'igikeri, nta n'urufi, nta n'inyogaruzi, nta n'umusundwe, nta niki, twa tunyorogoto twose tuba mu mazi nta kabarizwamo, n'umunyu gusa wiganjije aho hantu. Byanyibukije iki? Mu buryo bumwe no mu buryo bundi, ariko ndafata mu buryo bundi. Mu buryo bundi nasobanukiwe ko iyo umuntu ari mu umunyu wa Kristo muri we, nta madayimoni agira umwanya muri we, nta cyororo cya Satani cyicara muri we, nta rari rya gisore ryicara muri we. Iyo wuzuye mu umunyu, ikintu cyose gishobora kubyara kikireproduiza gipfira muri uwo munyu muri wowe. Yesu aravuga ngo muri umunyu w'isi. Vuga ngo ndi umunyu w'isi, ndi umunyu w'isi. Bibiliya iravuga ngo ariko si umunyu wakayutse, iyo umunyu wakandagiwe hasi ngo waba ukiryoshye. Oya, abasore benshi bamaze gukandagirwa hasi barasa na shikerete urya ikirimo agasukari. Isukari yashira ukayicira he? Ku muhanda. Hari abana b'abahungu bamaze kwiyanduza, abana b'abakobwa bamaze kwiyanduza hanze, ntibaba bakigumana ubusugi bwabo, ubumanzi bwabo, ntibaba bakigumana imbaraga z'ubumana muri bo, bamaze kwiyanduza, umunyu muri bo warakayutse. Barasa niki na za shikerete bataye hariya hanze. Mu mezi angaha ashize nari ahantu mu gihugu, nza kuhura n'umukobwa ugiye kwiyahura. Umukobwa aza kundeba, bamaze kumunzaniraho narindi bamuhaye audience. Umukobwa arambwira ngo mfite ibintu gusa naje kukumenyesha, ndagira ngo mbere yo kwiyica ubanza usengere. Ndamubaza ati urashaka kuvuga iki? Ngo usengere hanyuma wiyice? Ngwego. Urashaka ko mpa umugisha kwiyica kwawe? Ko nakoresheje iyo terime kugira ngo mzumve neza. Aravuga ngo yego. Yari umukobwa udaseka, ukanyaraje mu ruhanga, yari afite imyaka 21. Icyabaye niki? Umukobwa hari umuntu w'umupapa wamukunze, amaze kumukunda amuha udufaranga. Wa mukobwa aratwakira kuko atarameze neza, yabaga kwa mukuru we, ariko bafite ibibazo. Wa mugabo urumva ajya kumukaba, amudaha twa dufaranga, asaba umukobwa umubiri we. Amusabye umubiri we, umukobwa arawemera. Amaze kumuha umubiri we, wa mukobwa aratwita. Umukobwa amaze gutwita, umugabo aramubwira ngo iyo nda tugomba kuyikuramo kugira ngo bitazamenyekana kuko mfite umugore, kandi nawe uracyari umwana muto, iwanyu bakohereje no kwiga, babimenye byakumerera nabi. Umukobwa nawe aravuga ngo sinshobora gukura mwiyinda, ahubwo ndapfana nayo. Amaze kumunanira, umugabo aramubwira ngo ntuzongere kunterefona kumvugisha, nge nawe birarangiye, kandi iyo nda si yanjye. Mpura n'umukobwa rero ari muri ako gahinda, ameze nabi, ashaka kwiyanduza. Icyo mvugira niki? Inshuti zamukundaga
bose baratana baza kumenya ko atwite kuko yari yigumanye. Igeze ku mezi 4 inshuti zose ziramuhunga batangira kumwita indaya, kandi ntiyigeze akora uburaya mu buzima bwe uretse iryo shano ryari rimuguyeho. Wa mugabo nawe ntiyongeye kumuasista ngo amenye ibibazo bye amufashe, nawe aramuta. Umukobwa aje kundeba yarambwiraga nkamubonamwo umucungwa banyunyuje umutobe bataye igishishwa hariya hanze, kuko yari afite kwiheba kwinshi muri we ntabyiringiraga ifite. Nuko nyuma yo kuganira tugiranye iminota 45 nganira nawe, umukobwa mbona mu maso yarakeye, arishima araseka, ndamuhobera ndamusengera. None ubu mbabwira umukobwa yarabyaye, ari muri ibyo bihugu byo hanze, afite umwana we kandi ari kumwe n'Imana. Kwiyica byavuyemo ubugingo kuko yabonye umugarurira ibyiringiro. Dufite to z'abantu benshi benda kwiyahura, bagira ibyifuzo byo kwiyahura buri munsi. Kubera iki? Kuko batagifite wa munyu muri bo, kuko uburyohe bwari bubarimo batekereza ko bwarangiye, kuko ibintu barimo batekereza ko bitagifite agaciro. Ndabasaba rero ngo urinde umunyu wawe ntuzapfe kuwutangatanga, uryohera igisi, uryohera abantu n'ikimana yaguhamagariye. Amen. Icya gatatu twasomye ni umudugudu uri hejuru y'umusozi. Bibiliya yavuze ngo umudugudu uri hejuru y'umusozi ntushobora kugira gute? Kwihisha, sibyo? Umudugudu uri hejuru y'umusozi ntushobora kwihisha. Iyo umuntu amaze kuba mu bumana, iyo umuntu amaze kugera ahantu runaka, Imana imuplasa, imushira ahantu mu rwego abantu bamureba bakamumenya ari benshi ariko bakamenya bake. Bivuga iki? Abagiye mu rwego agomba kuba example, role model, udesigninga culture ya model, ushiraho culture ituma abantu uba influencer bakagukurikira. Iyo umaze kujya kuri uriya musozi wo hejuru, ugomba gucreate culture yawe, ugacreatinga your own values, valeur, culture zawe zituma barya bakureba bakwigiraho. Ariko iyo ubashizemo culture zitarizo, values zitarizo, wica abantu benshi kandi utabizi. Kuko kuba turi ku musozi hejuru ngo turi umudugudu urebwa na bose. Twanga twabikunda mo Kigali turayireba, twanga twabikunda mo Jari turayireba, twanga twabikunda Rebero turayireba. Si twe twayishize hejuru, n'uwayiremye wayishize hejuru. Iyi Imana rero yatugiriye ubuntu ng'urubyiruko ikadushira hejuru tukaba umusozi, tugomba kuba very careful kugira ngo tutaza kwinspira abantu ibintu bitari byo, kuko batwigiraho ni benshi. Tugomba gucreatinga culture muri twebwe zituma abadukurikira bakurikira inzira nziza, abadukurikira bakurikira abantu beza. Amen. Buri muntu wese ashobora kuba umudugudu, biterwa n'agaciro wiha, kandi biterwa n'abo mugendana, biterwa n'abo muri kumwe, biterwa n'abakudevelopa. Umuntu wese afite iyo capacity muri we yo kugera muri urwo rwego. Ibyo bisaba igihe kingana gute? Ni ryari urubyiruko rushobora ku influence isi? Ni kuyihe myaka? Iyo mbireba muri Bibiliya ndabona ari uguheranye ku myaka 7 kugera kuri 35. Iyi myaka muri iyi intervale yo kuva ku myaka 7 kugera ku myaka 35, iyo utabashije gushiraho impact iri positive mu bantu, bizakugora mu myaka za 36 kuzageza muri 50 cyangwa se 70 kugira influence ihagije. Nubwo wayigira ntiwaba ufite imbaraga nka za zindi. Urugero, Yowasi yabaye umwami afite imyaka 7 muri Bibiliya. Ingoma abami ba kabiri 12 ku murongo wa mbere, Bibiliya iravuga ngo aba umwami yima afite imyaka 7. Muri iyi myaka 7 umwana yatangiye kwima. Joas was 7 years old when he was anointed to be king. Mwumvere, Yoas
ngo yari afite imyaka 7 igihe bamugize kuba umwami. Mu myaka 7 umuntu yatangira gukora. Ndagira ngo dusubize amaso inyuma rero cyangwa imbere, twe dufite ingahe hano. Yowasi mu buryo bwo gukoresha impano n'ibyo Imana yamushizemo mu myaka 7 we yaratangiye ku influence isi ku musozi wa guverinema. Ku myaka 7 twebwe benshi twagiraga gute? Bamwe muri twe twari tugikora amapipi ku bitanda. Abandi muri twebwe twari tuze epfo na ruguru. Abandi muri twebwe twiberagaho gutya fuwa nta vision ntaki. Abandi muri twebwe twajyaga ahantu tutazi. Ariko Yowasi ku myaka 7 yaratangiye kuba umwami. Waruzi ko imyaka ufite uyu mwanya watangira ku influence ikintu, watangira gukora ikintu. Amen. Hari umwana w'umukobwa witwa Joanna hano uvuye muri Ekodime vuba. Joanna arahari? Joanna, come here. Wino gatoya hano. Reka duhe Joanna amashi menshi cyane. Yes, ashimwe. Sava. Murabona ukuntu ari mwiza Joanna? Aratangaje cyane. Joanna, watangiye guhimba indirimbo ufite imyaka ingahe? 8. Joanna yatangiye guhimba indirimbo afite imyaka 8. Ubu Joanna ufite imyaka ingahe? Ngiye kugira 13. Agiye kugira 13. Umaze gukompoza indirimbo zingahe? 40. Indirimbo 40. Hari abafite 13 bakirya ibijumba gusa n'ibirayi nuko bagakomeza ubuzima. Aha dufite abantu bafite imyaka 17 n'8 baca man no mifaranga za kompoza ningira 20. Dore si faranga zikompoza. Ndagira ngo uyu mwana tumuha amashi menshi cyane. Reka mabwire rero Joanna, waruzi ko nkuzi? Biragutunguye? Aha. Umva ibikorwa byiza birivuga. Si ngombwa ngo menye Joanna, ariko iyo yakoze neza byanze bikunze ndamumenya. Ngo umudugudu uri hejuru y'umusozi ntushobora kwihisha. Imyaka 13 y'umwana amaze gukompoza indirimbo 40. Abantu turi kumwe nabo bantu bafite imyaka 40 ntarakompoza n'agakorasi kavuga ngo haleluya amen. Agakorasi gato gusa kamwe kavuga ngo haleluya amen. Kandi ari akantu yakoporora gusa ku bandi haleluya amen. Ako karamunani. Amen. Ndagira ngo mbabwire ko abana nk'aba batangiye kwipositiona ku misozi yabo uyazaja kugera ku myaka 21 isi yose imaze kumumenya. Amen. Kubera iki? You need to reposition yourself. Nutishira ku musozi Imana yagucizeho ntawuzaho guterura ngo awugushireho. Nutishira ahantu Imana yagutegeke kuba ntawuzahagushira. Dore ko ari repositiona ku musozi. Bamwe tubwira dream yawe ufite gatoya urifuza kuzaba iki no kuzagera kuki? Ndashaka kuba umuririmbyi, abantu benshi bagahindura ubuzima bwabo bakurikiye ku Mana. Uzi icyo ashaka kuvuga aho? Arashaka kuba umuririmbyi uza influence ubuzima bwa benshi. Nukuvuga ko kamuye nahagurutse. Uyu mu myaka 13 afite indirimbo 40. Indirimbo 40 amaze gutunga. Umunsi yazishyize kuri album akazamuka azaja kugera imyaka 21 afite nibura igice cy'urubyiruko 50%. Uko Yohana azambara niko rwa rubyiruko ruzambara. Uko azasokoza umusatsi niko urwo rubyiruko rw'abakobwa ruzasokoza. Uko azambara iherende niko bazambara.
urukweto azambara nibwo bazakurikira. Mu magambo make azadefinisa culture, kuko ni umudugudu abantu bose bareberaho. Amen. Nukuvuga ko rero uyu Joan niba adafite light muri we hakaba harimo darkness, niba adafite umunyu muri we hakaba harimo urusenda, niba uyu mwana adafite values muri we azayobya 50% by'urubyiruko. Uyu agomba kugira umuntu twita mentor. Umumenta numentoringa ubuzima bwe. Mentor no kuvuga gute? Numupapa we ugomba kumubwira ngo ryama igihe cyo kuryama, byuka igihe cyo kubyuka, ibyo urimo sibyo, ibyo ukora sibyo. Icya kabiri, agomba kugira role model, umuntu areberaho en exemplaire. Uwo mu exemplaire niwe azareba uko yitwara, uko asa, uko ameze, uko behavinga, uko akora. Icya gatatu, uyu mwana akeneye kuzagira the best friend. Best friend ninde? Nuwabarana nawe igihe ubabaye, nunezerwana nawe igihe unezerewe, ndetse nukubwiza ukuri igihe abandi bagutinye, nugutuka igihe abandi bakuzamura, numanura amashyi igihe abandi bayakomeye, nukugarura wasinze muri make n'ama6. Kuko gusinda n'ama6 biroro, nakayoga karuta vodka gukomera. 6 nakayoga karusha vodka gukomera. Iyo umuntu rero atangiye kunywa kuri doze ya 6, uko agenda azamuka, abantu bamukomera amashyi ukagira ngo ni amashyi y'urukundo. Kandi mu by'ukuri nuko bo barimo bashima ko hari ibyo urimo influence abashaka. Uyu mwana rero narebera kuri mwene data witwa nde? Rodrigue. Singyumva. Nubwa mbere ndyumvisha icyo. Inde? Rodrigue, sinarimo numva neza. Rodrigue ndarizi en fait. Hari théâtre ya Rodrigue ya Chateaubriand na kinye. Yarimo Rodrigue ya Chateaubriand umunani. Umva rero. Rodrigue niba ari we musozi uyu munsi ugezweho, tuvuge barya abantu twita star. Murabunze star? Uyu mwana wacu rero nawe afite iyo zele. Ari mu myaka 13 yamaze gukompoza indirimbo ze swate. Uyu nguyu ari muri country cyangwa muri jazz cyangwa ari muri rock cyangwa pop cyangwa ari muki whatever music arimo kuri montagne. Uyu none agashaka kumwigira nk'umumenta kugira ngo arebe uko ameze. Ntazaba gikreye, ntazaba kiremye iye culture, azaba giye ku exporta culture yuyu. Nafata culture yuyu rero none ahurira n'abana b'abakobwa b'abahungu bose bamuri inyuma, hanyuma uko agenda azamuka, ubwo arimo arazamuka agera kuri feme imyaka 14 arakomeye, 15 16 wowe igirayo kuko igihe cyawe kirashize icyo kirageze. Niko bigenda ahagarare muri iyi ntebe Rodrigue yarahagazemo. Rodrigue igihe cye kizaba kirangiye bamuha gatebe. Bibiliya iravuga ngo Dawudi amaze kurangiza ibyo arasinzira. Urumva igihe cye kigeze arasinziriye. Uyu rero ni usigaye ari Rodrigue number 2. Rodrigue number 2 kuko niwe wabaye mentor we, spiritual mentor. Gwa mu mentorinze mu bitekerezo, ideas, inspiration, revelation etc. Ahagaze rero uyu mwana iki gihe afite choice either yo gucreatinga iye culture cyangwa yo kwiga iy'abandi. Muranyumva neza? Icyo azakora rero, uyu azagera mu myaka 21 atakibarizwa kuri televiziyo y'u Rwanda, abarizwa ku mateleviziyo akomeye yo hanze, akorera ibinyamakuru bikomeye, amapublicité menshi yo kwisa mushaka. Uko azitwara, uko azamera biza influence next generation imuri inyuma yose. Niba rero Rodrigue azaba ari umuntu wari ufite culture irimo values nziza, amavaleur, indangamuco nziza, uyu nawe azaba afite iyo ndangamuco nziza. Abandi bazaba bafite iyo ndangamuco. Mu gihe gito gusa hazaba harimo influence ya culture nziza abantu bashobora gukurikiza y'indangamuco. Dore ukuntu bimeze tw'urubyiruko rero, nitwe dushobora guhindura amateka, nitwe dushobora guhindura culture, nitwe dushobora guhindura icyo abandi bashaka. Kubera iki? Isi irarambiwe na style irimo, ikeneye yindi style nshya. Reka dusenge Imana iduhe revelation ya style isi igomba gukurikira no gushaka. Amen. Joanna, reka tukwaplodise mu muhamashyi meje cyane mushiki wacu. Imana igomba
Rodrigue nawe Imana iguhe umugisha. Influence isi. Amen. Muranyumva rero. Dawidi no Yesu ku myaka 12 gusa, nari mvuze imyaka 8 ya Yohana, reka tuvuge Yesu imyaka 12 muraza kubisanga muri Luka 2:42 kuzageza kuri 47. Bibiliya iravuga ngo Yesu afite imyaka 12 ababyeyi baramushaka baramubura. Ababyeyi bamubuze uzi cyagenze, baza kumushaka bamusanga ari he? Mu rusengero, ngo arimo challenging abadokteri b'amategeko. Ku myaka 12 Yesu yarazi kwidefanda, Yesu yarazi kuvugira inyungu z'Imana, Yesu yarazi guchallenging abantu, abakubita hasi ngo abadokteri baribaza ngo uyu mwana ubwenge yabukuye. Hanyuma se na nyina baraza baramubaza ngo ariko wa mwana we iminsi twagushakishe yose 3 wari he? Yesu arababwira ngo nari muri affaires za papa. I was in my father's business. J'étais dans les affaires de mon père. Niryo jambo yabasubije, aravuga ngo nari muri affaires za papa. Mugomba kwinjira mu myaka mufite muri affaires za so wabaremye. Hallelujah. Mwinjiye muri affaires za papa wanyu. Imyaka 12 yonyine Yesu yaramaze guhindura isi. Reba, yagejeje ku myaka 33 ageze ku mugoroba w'ubuzima bwe. Umunsi wa nyuma, ku isaha ya nyuma, Yesu aravuga ngo birarangiye. Muri buki jambo yavuze, ryari jambo rivuga ngo je viens de clôturer, ndarangije, shize ku iherezo kuva ku myaka yanjye 12 kugeza kuri 33, icyo nagombaga gukora cyose ndagikoze. Hanyuma Yesu arasinzira. Amen. None uyu munsi il est le plus populaire ku isi. Yesu ni populaire ku isi. Amen. Vuga ngo ni populaire. Uzi icyo yakoze? Yari influence isi. Kandi yari influence mu gace gato gusa ko muri Middle East, Moyen-Orient, ariko inkuru ze ziramamara zigera hose. Dore natwe uyu munsi turacyamuvuga, turamwamamaza, turamuvuga, turamugaragaza. Vuga ngo Yesu ni umwami. Akiri umwana muto gusa yahinduye amateka y'isi. None uyu munsi mbabwira ni umwami w'iki? W'abami. Ni umwami w'isi, ni umwami w'ijuru. Dawudi yari afite imyaka 17 igihe yakubise Goliath hasi. Hallelujah. Imyaka 10 ariko wowe ufite 18 wacyatinya no gusohoka hanze ngo hari umwijima. Ikintu kitakurya hari hanze. Dore bene wanyu ba Dawudi imyaka 17 yatinyaga umwijima. Imyaka 17 yarasohotse kubita nde? Goliath. Ariko ushaka kurara mu cyumba cyakije. Ubwoba. Hamwe n'ubwo bwoba ntacyo uzakora mu bwami. Urumva ukiri umusore niho watanga impact ku isi. Daniel n'abagenzi be bari hagati y'imyaka 18 kugeza ku myaka 20 igihe bagiye Babiloni bagahindura amateka y'isi. Bazamutse ku nzego zo hejuru, baba promoted, barazamuka ku nzego zo hejuru cyane, bakira abajene bafite imyaka 18. Mu myaka hafi deja 20 Daniel yari premier ministre w'igihugu. Daniel yayibayeho kuzageza mu myaka iza 70 akiri umutegetsi mu gihugu. Yakoze ku ngomenye, ku ngoma ya Nebukadineza, ku ngoma ya Belteshaza, ku ngoma ya Kuro n'ingoma ya Dariyo. Izi ngoma zose Daniel yazikozeho. Yarafite imyaka y'urubyiruko nk'iyi dufite. Nanone mu mateka y'isi hari umugabo bita Alexander the Great cyangwa se Alexandre le Grand. Yari umwami w'i Macedonia, Macedone. Se yitwaga Philippe de Macedone. Se amaze gupfa uyu mwana we yimye ingoma ya se Alexandre le Grand. Uyu mugabo yahinduye amateka y'isi. Alexandre baravuga ngo he had been responsible for the spreading of a reaching culture and the language of this worldwide civilization. Uyu mugabo yagize inzozi. Aravuga ngo ngenda shaka guhindura amateka y'isi. Yari umwana muto cyane afite hafi imyaka 20. Aravuga ngo nzahindura isi. Ariko niki cyatuma mpindura isi
kugira ngo abantu batazanyibagirwa kandi isi yose izabifate. Ashiramo ikintu bitaga Hellenike ni kirimi cy'abagiriki na culture yabo. Aravuga ngo aho nzafata hose, igihugu nzafata cyose, nzakigisha ururimi rwacu, cyigishe n'umuco wacu. Alexandre abyishira mu mutwe. Alexandre arakomeza, mbere yuko Yesu avuka, umunsi Yesu yavutse, Alexandre le Grand yaragize imyaka 300 yarapfuye, ariko Yesu yahageze ari ikigiriki kivugwa ku ngoma ye. Yesu yahageze abatekereza mu kigiriki. Les grands penseurs bathinka bakomeye bo muri antiquité, bo muri moyen âge, bose bireferaga kuri grec, abagiriki mythologie grecque, Greek mythology. Ibyo byose byari byaravuye muri culture y'abagiriki. Uyu mugabo yagiye atsindagira mu bantu mu buryo umwana yavukaga agatekereza ikigiriki, umwana yagenda akagenda kigiriki, umwana yakora agakora kigiriki. Alexandre le Grand bavuga ngo his goal was to spread Greek culture, which he firmly believed was superior to all others. He died at the age of 32. Yapfuye afite imyaka 32, ariko isi yose amaze kuyihindura. Umvuko bavuga ha, baravuga ngo he died at the age of 30 after touching India itself. Yari yaragiye mu bihugu byinshi, afata Uburaya, aramanuka muri Afrika, arakomeza muri Aziya, kugeza igihe yambutse inyanja agera mu Buhindi. Alexandre le Grand umunsi umwe yageze mu Buhindi, arabufata, maze kubufata areba hakurya aburi kindi gihugu, araturika aravuga ngo uwampa handi mfata. Ararira cyane, aravuga ngo uwampa handi mfata. Aho niho yaje kugwa Alexandre le Grand. Umvuko umuhistori ukomeye witwa Tarine yamuvuzeho. Tarine yaravuze ngo Alexandre changea tellement le monde que rien après son départ ne pouvait retourner à son état originel. Ngo yahinduye isi, ngo mu buryo nta kindi cyagombaga ngo isi kiyisubize muri ya gahunda ya mbere Alexandre ayikuyemo, kubera imbaraga yarafite. Yabikoze mu myaka itarenga 8. Yapfuye afite imyaka 32, ariko uyu munsi niyo dusoma Bibiliya kugira ngo tuyumve neza, tujya mu kigiriki culture yashizeho. Umusore rero udashobora ku influence no ku impactinga societe ye, abarimo adutakariza umwanya. Muranyumva neza? Widutakariza umwanya mwene da. Widutakariza iki? Umwanya. Hari ubwo wari wa dreaminga kuba munini, kuba ikintu kinini, wari wabirota. Hari ahantu bita mu masimetiere, tuhafite abagabo n'abagore bapfanye za vision. Niho hari ubutunzi bw'amavision abantu barose ariko batigeze bagera ku ndoto zabo. Kubera iki? Avec Jésus tout est possible. With Jesus all things are possible. Ni wiha Yesu ukihimana ukarota, Imana izakugeza ku nzozi zawe. Umva rero nanzura Matayo 28:19 kuri 20, Bibiliya iravuga ngo Yesu arababwira ngo nimugende ku isi yose muhindura abantu, mubahindure, muhindura abantu. Iri jambo rivuga iki? Abasora aho turi, un jeune fera quoi? Transformera le monde. Aba nibo Yesu yohereza rero. Arabohereza hariya ngo nimugende muje guhindura amahanga. Teach all nations. Guteachinga si ukuvuga gusa verbe, ni no mu bikorwa, muri culture, muri influence byose. Ngo mubahindura abantu. Bavandimwe, muribuka imisozi 7 ikomeye umuntu wese yisangaho. Umusozi wa mbere ni umusozi w'idini. Umusozi wa kabiri ni umusozi w'umuryango, famille. Umusozi wa gatatu ni umusozi w'uburezi, education.
umusozi wa kane ni umusozi wa guverinema, umusozi wa gatanu ni uwa media, uwa gatandatu ni uwa celebration, harimo art, sport, entertainment. Umusozi wa karindwi ni business. Iyi misozi mureba kuva kuri religion, famille, education, gouvernement, media, celebration, irimo art, sport na entertainment na affaire, business. Buri muntu mwese hano Imana yamuremeye umusozi agomba kubaho. Ushobora kuba utari kuwawe. Uyu munsi twagize umugisha wo kubana na bene data bamaze kokipa uyu musozi wa art na sport na entertainment. Bo bamaze gufinding imisozi yabo. Urabyumva? Uwawe no uwe. Uwawe n'uwidini. Ahangaha niba ari uwidini dukeneye kuzakubona uva mu mupasteri uwinfluence abantu. Uva mu mupadiri uwinfluence abantu. Uva mu pasteresse ese ajya bari yakorda. Okay. Pasteur ariko abafaransa baratugora. Ubundi pasteur yakagombye kuba pasteuse. Umugore yakagombye kuba pasteuse siko kuyi cyangwe basi pasteresse. Ariko babyita pasteur. Iyo gusa bashaka kumuha madame la pasteur. Niba rero ushaka kuba umupasteri kazi cyangwa umupasteri w'umugabo cyangwa ushaka kuba umuvuga butumwa, umuapotre, iki ugomba kubikorana isuku na excellence. Ntuzabe umuntu mumbabarire iterme banze kubisiguraho sibyo, umuntu w'umupasteri ufite ka vision k'igisharagati. Murumva igisharagati? Munsi y'igiti n'agahema ukarinda upfa bakaguhamba muri ka gahema. Ugomba kudreaminga big, ukabona Kigali yose iri mu rusengero uyoboye. Wareba Kigali yose ukabona urimo uraba impactinga mu ijambo ry'ubuzima ry'Imana. Hallelujah. Apana kugenda kwipfunda mu gakona ahantu ukagira imyaka 3 ukarinda upfa batazi naho wasengeraga. Yari umupasteri waye yagiraga disa gashagata ahantu mu gishanga. Murashaka kuba mwenabo? Tuvugishanye ukuri, murashaka kuba benabo? Okay, mushatse nabo mwababo ariko ntimuzaba ba authentique ba transformisi. Un jeune authentique transformera le monde. Ku musozi wa famille, uyu musozi wa famille dukeneye kugira abana bacu b'abakobwa n'abahungu bafite aspiration yo kuzaba abagore badasenya n'abagabo badasenya, bafite amafamiye ari balance meza y'agaciro abandi bareberaho, amafamiye modere mu gihugu, amafamiye bagisha inama. Ntupfe kubyuka gusa mu gitondo ngo ukubwiye ngo je t'aime niwe mwubakana. No. Ubanza kureba ko afite valeur, ubanza kureba principe afite, ureba niba ari umugabo nyamugabo cyangwa niba ari umugabo nyamugore. Cyangwa se niba ari umugore nyamugabo kuko bonabo babaho. Urumva ukaba uri modèle, une famille iri modèle instruisa famille y'agaciro bashobora gukonsulta. Uburezi, education, ikikunze kutubabaza kenshi ariko ubu ngubu byararangiye. Manzi arahari? Manzi urahari? Manzi come here. Manzi hari icyo babwiye? Manzi hari icyo babwiye? Ni iki? Yabaye uwa mbere mu gihugu cyose. Hari mu mwaka wa kanga, hari muri 2008 abra muri ya concours nationale. Muri concours nationale binjira muri secondaire. Uyu mwana
niwe wabaye umwana wa mbere mu gihugu, amanota menshi. Umva rero, n'ahantu ari ubu ngubu arimo arazamuka, arimo araba mu ba mbere. Ikigutangaza, uyu mwana yigiye primaire ye yose muri francophone, ubu secondaire ari muri anglophone, ariko araba uwa mbere. Ariga ibintu mu cyongereza ariko akaba uwa mbere. Umusozi wa education. Hara ukuntu abantu bari bazi ko barokore ari abaswa. Abantu bananiwe n'amashuri bose bajya mu kinimba kuririmba no gusirimba. Aba amashuri yananiye bose. Ntibari bazi ko ba universitaire bafite masters bashobora gukubita ikinimba. Siko isi yari tuzi. Muzi impamvu nuko ba papa bacu bari imbere, our forefathers, fathered in a faith, ariko bari bameze. Aba bareba bose bakavuga ati abarokore bose ni kuri bameze, nuko ambara ibitambaro, nta gaherere, nta guca inzara, nta kwisiga. Biriya bintu bizabishobora. Uwemeye wese kuba umurokore yagombaga kwikonforma kuri za principe. Abana bose batsinzwe amashuri ngo nge ndumva Imana impamagaye vraiment ngiye kuyikorera. Imana ntizikorana n'abana ni wahandi, twumvikana. Ibi ni ibintu tugomba kumvikana. Ntugomba kunanirwa handi nguze mu Mana. Ndababwiza ukuri. Amen. Imana si Imana abana ni wabandi ngo baze kuyishira. Yesu yasanze Petero akora. Yesu yasanze abantu bakora. Yesu yagendanye n'abanyabwenge. Ntugire ngo apfa gutoranya gusa indushi n'injiji zo ku muhanda, nawe akeneye aba excellent. Amen. Kubera iki? Bibiliya iravuga ngo umwami muri Daniel 1:3 ngo ashakisha mu gihugu ngo abana b'abanyabwenge ngo b'abayuda bo mu nzu y'umwami ngo abari bo bazigishwa ururimi rw'ikarudayo kugira ngo abakoreshe imirimo ye. Abisi bashakisha abanyabwenge, ariko twebwe itorero tugashakisha abaswa. Tidufite akamashini gahindura abaswa kuba abanyabwenge di. Ugomba kubanza kubushakira hari ukaza mu nzu y'Imana uri excellent. Hari abarokore badashaka kwiga ngo ndaryama gusa Imana izampa ibisubizo. Ejo gatahana 13%. 13% mu ishuri yata no. Dore abo tugomba kwigiraho. Turagusaba manzi uzakomeza ubu wa mbere, tiyagira ikikurangaza. Ureko ko wabaye wa mbere, hari ubukobwa buzakujagata. Twumvikana ahangaha. Yesu ashimwe cyane. Kuko hari abakobwa babaswa mu ishuri beza ariko nyereka. Ibyo si nukwirinda mwene utwo dukobwa tujagata muri iyi myaka. Abakobwa bakujagata n'abahungu bagukerereza, turi kumwe nabo. Wewe ugomba kuba focused, ugatsinda ukaba uwa mbere. Ukabiki murumva mwaba ba mbere. Mugende musabe Imana ubwenge kandi mukore cyane. Ejo nitubona manzi Imana igumugisha. Bashiriho amavuta baswa bose, nibakire mu izina rya Yesu. Nibakire bose umwuka w'ubwenge. Niko bimera. Amen. Nimwakira ayo mavuta. Hallelujah. Mwayakiriye. Amen. Education rero tugomba ibaze tugize abana b'abarokore ngubu isi yose ibabajwe no n'abantu batuvumburira umuti wa sida. Mwebwe barokore, mwebwe abana b'Imana, nimwe mugomba gushaka revelation no kujya mu laboratoire mugakora. Abize za biology hano, abize za pharmacie, abize mugende musenge Imana, mugerageze mwiga amaserire y'abantu, murebe mwige CD4 niki mu mubiri w'umuntu, murebe impamvu mupfukame musenge. God we download. Imana izatelecharge ubwenge bwayo muri mwebwe, hanyuma ibereke igiti kiri muri Nyungwe. Nimumara kumenya icyo giti mugicishe muri laboratoire, abantu nibanywa sidikire. Ibaze nibizavumburwa n'umurokore.
ariko mutegereje abapagani barara mu laboratoire ejo bazaza n'imiti. Uwo mupagani naza rero avuga ngo muri uyu muti kugira ngo uwunywe ugomba kubanza gupfuka mugatera akaguru gutya muzagatera, kuko azaba yadefinishe kiritire mugenderamo ngo mbere yo kunywa umuti wanjye ugomba kubanza kuzacurika umutwe amaguru akaja hejuru. Ntibazabikora abantu. Aha, uwo muti mwe ni muvumbura mushobora kuzabacurika cyangwa mukabacurukura. Ariko icyo nakubwira, iyo ufite produit ihenze rare, ce qui est rare et cher, iyo ufite produit ihenze abantu bose bategeka icyo bakora bakikonforma kuri icyo kintu. Abarokore muri hehe? Ntimugire ngo niba ari abasaza, ni mwebwe abajene bacu ubu n'abanebwe birirwa batera ikarite gusa mu muhanda hariya gutera ikarite tu. Igihe kirageze ngo turare dutekereza, turare dusoma, twinjire mu laboratoire aho kwinjira mureba uko abakobwa bambaye ubusa mu internet, mwirirwe mushakisha amaformule chimique biologique. C'est tout. Umusozi wa guverinema dukeneye ejo kuzabona bamwe muri mwebwe muba abadepite, muba abasenateri, muba president, muba abakuru mu mabiro ya politike. Mukomere ibaze umunsi nk'uyu munsi bakugize president w'igihugu, byagenda gute? Wakomeza gufata Bibiliya cyangwa wayirambika? Aha ngaha niho twabamenyera. Ntimuzibagirwe ibere imwonkeyeho, mwonse kwibera irya faveri ry'Imana. Imana nikugeza hejuru uzibuka iryo bere. Umusozi wa celebration. Media murakurikira. Umusozi wa media, uriya musozi muzi kwitangaza amakuru ari ryo riyobora isi. Iyo bavuze uyu munsi ngo ibi byabaye aha turabibona, iyo umuntu bamuzamuye baramuzamura igitondo kindi bakamumanura. Uko niko bigenda media. Ibaze tubafite mwebwe ari mwe muyobora ibinyamakuru, muyobora amaradiyo, amateleviziyo ku isi yose, ari mwe muyaoninga ara yanyu programme mwaza mucisha. Ntagiye mubora za programme ziteye isoni kuri televiziyo. Hari ubwo wari wagira icyo ukavuga ngo wangira directeur wa televiziyo uko nabigira, hari ubwo wari wabyiyumvamo. Abana bacu mugomba gukora amafilme documentaire, amafilme ya video, amafilme DVD, amafilme ki. Hari umwana wacu wasohoye filme documentaire, Nyirishema arahari. Dore ngoyo yasohoye filme documentaire y'ubuzima bwa Obama, avuga inzozi za Martin Luther King ko zuzuye. Ubu barimo barayireba muri ambasade y'Abanyamerika mu buryo bashobora no kuyohereza ahandi henshi. Iyabihereye aha ngaha tubwire ngo ni kure. Wewe utabona ari ama movie akomeye ubwire ngo barabivukanye, nabo bari abantu batoya bahereye ahantu. Ni mu occupy umusozi wa media muzaba mugeze kure. Amen. Ikindi celebration harimo art, sport, entertainment. Ibi byose mwabonye mwene data Alpha yageze hano yakubise indirimbo hano mwese murabyuka. Sibyo? Ariko tuhamagaye umwe hariya usanga ngwino turirimbira, narangize vuba tugende vrema, kuko atabashe kumetriza uwo musozi neza. Haruza akaririmbo kagira ngo ni wari wumva iciyo n'ikiririmbiyo cyabuze inyama ku giti hejuru. Okay. Ariko kuri uyu musozi nitugira abana b'Imana bakomeye kuri uyu musozi wa muzika, batari influence n'isi baka-influence ahubwo isi, generation yacu yeje ifite ibyiringiro byo kubaho. Generation yacu yeje ifite ibyiringiro byo kubaho. Mu bintu bya siporo nuko atabashije kuza kugira ngo nawe tumwerekane. Jimmy Gatete nawe Imana imwe iramuzamura buhoro buhoro, imwe iramuzamura buhoro buhoro. Bari bambuye ko yabonye kontra yo kujya gukorera he muri Ethiopia. Urumva Ethiopia yaje kumugura yamujyanye. Nibaze agiye hariya agakomeza na culture y'Imana, igihe abandi baje gushakisha amafeye ku masimetieri wagasigara senga, tazabura babiri batatu arekipera. Amen. Yesu ashimwe cyane. Mu bintu bya art
mwabonye bene data bakora designer, bakora fashion, bene data kuba marisha, umukobwa wa mbere mu Rwanda kuba mwiza. Buriya ni byinshi, hari ugutera intambwe kuntu sinabishobora ndabyibushye, ariko kandi nge namaze kuba ku wanjye w'idini, ntabwo ndi kuwa celebration nteye gutya mwakumva ari umwuka wera tu, biterwa nuko ntera kuko nge ndi ku musozi wanjye. Yesu ashimwe cyane, ndi ku wanjye w'idini nanjye. Ibaze mwabonye ukuntu yateye gusa intambwe bukeya za hari imbere, uko mwabonye mushiki wacu Kazuba wabaye wa mbere muri East Africa. Bariya ubu hari ikintu barimo ba influence, kandi bose bafite za Bibiliya barasenga mu gihe gito gusa. Abarokore ni babashigikire bakabazamura, mukabahesha ama publicité, mukabagira gute. Aba bana b'abakobwa mureba ejo bundi mwese muzaba mwambara nkabo, muzaba mumeze nkabo, muzaba mugenda nkabo, muzaba musa nabo, mwipodowa nkabo, etc. Amen. Mwabonye mwene data ukoresha biriya byose by'amamode by'amabisi. Bariya bose n'abana b'Imana, iyo bageze ku musozi hariya hejuru bagomba kuba bafite valeurs z'ubumana, barimo ubumana murimo kugira ngo bashininge. Their light might be seen by all people, abantu bose babone umucyo wabo. Business ibaze mwese ahangaha dufite abana bacu bari ku musozi wa business, bakora neza, batiba batagira gute, mukora neza, muzamura ubwami bw'Imana, mukomeza abantu. Murumva mutaba mugize neza cyane. Ngibi rero muzashininga ryari, muzaba umunyu ryari, igihe muzamenya imisozi muriho, hanyuma kuri iyi misozi mwicayeho mukabasha gusukamwo wa munyu. Ntibagusukemwo wabo, wowe ubasukemwo wawe. Kuri uyu musozi Alpha ariho, kuri uyu musozi mushiki wacu Bahati ariho, Akazuba ariho, iyi misozi bene data bariho. Ikintu cyangombwa, ntimuzabe influence n'abantu, mwe muzaba influence. Ntimuzabe influence na culture zabo, muzarema yanyu culture igendanye na values z'ubumana, mwebwe muzihindure kugira ngo next generation, this generation na next generation bazakurikire kugeza uyu munsi. Culture Alexandre le Grand, imyaka 2,200 irarangiye. Ikigiriki kiracyakomeye. Kugira ngo utore ijambo banza kujya kuri route y'ikigiriki, uko aba Hellenike bitwara, uko bameze, baracyafite influence ikomeye kubera umusoro umwe gusa, kandi utari ufite umucyo muri we. Utari ufite umucyo muri we. Uwo mukocingaga ninde? Yari Aristote. Yabaga ku birenge bya Aristote, ari umukocinga, amwinjizamo filosofi greke, niyo yaje kuzamura ayishira mu bantu. Mwibaze rero mwe muraha bwoko bw'Imana, umunsi Yesu ubarimo, mwabaye coached na Jesus, akaba coachinga, akabasukamwe imbaraga. Generation muza affecta, generation future